Ukosora imvugo ivuga ngo wanshobora. Kasu, ntabwo wankubita pe. Ngiye tuzarwana banyambitse agatambaro mu maso k'umukara. Gasubiremo ako kantu. Ngiye tuzarwana banyambitse agatambaro mu maso k'umukara. Niba wumva ufite imbaraga, apana ibyo kuri YouTube no kuri za Instagram, niba koko wumva wiyaminiye, shaka abasaza hariya badutegurira umukino, nge nawe umanuke i Kigali, aba aricyo kimanura i Kigali. Basi ngiye manuka n'umukino wawe, ubundi nkuribate utarata ibyi, ntabwo nakureka. Abanzi bitewe n'ingano nsigaye mfite, banyitiranye na Samahanga ku buryo uburyo mba navanza, bro. Ako ntabwo yago ntugira n'amakuru tunema. Ubundi kera banyitaga Doni Yen, tugiye muri ring njye nawe bakaduha kumite nibura y'iminota 15, ku munota wa kabiri nibura n'amasegonda nk'atandatu, Yago waba umaze kuva mu bitaro, waba umaze kujya mu bitaro. Kasu, sukuji zino boro uba ukubita ngo zenkutsu, ngo gahita nkuburoka, ngo narangiza ngo nkakiserera gake gake, wajya kwakiserera kazenkutsu, wenda ushaka ukankubita wenda nashyiraho ugakwepa, ariko kwakiserera byo wajya kwakiserera rero nagukubita ikintu ku buryo mashwari usubira mu ngori ya mashwari imeze ngo Do wabonye rero kino gipfunsi ndogo, izo kentusi ubona ntago ari ibintu byapfuye kwizana. Ni amwe mu matama nagiye nkoramo mu buryo buri biza.